mwongeye kwirirwa bakamarade mugize RNMU, Rwanda Nurses and Midwives Trade Union Leaders, aho muherereye mwese haba mu bigo aho murimo mukorera ufite akanya ko gukurikirana iki kiganiro. Muracyari kumwe na kamarade Hobes wagezaho ikiganiro bitandukanye bijyanye n'imicungire y'abakozi. Uyu munsi rero turagaruka ku bijyanye n'imicungire y'abakozi ba leta, aho tuza kurebera hamwe iteka rishya n'iteka rya Perezida nimero 021/01 ryo kwa 24 z'ukwa kabiri 2021 rigena imyitwarire y'abakozi ba leta, bayita imyitwarire mboneza mirimo ku bakozi ba leta. Mu by'ukuri ndagira ngo mbabwire ko iri teka rya Perezida rishya mu mateka yose twagiye dusobanura ni rishya. Urabona ko ryo mu kwezi kwa kabiri 2021 rigenga imyitwarire y'umukozi wa leta ku kazi no mu gihe ari hande horo y'akazi. Ndagira ngo mu by'ukuri iki kiganiro kibe kimwe mu biganiro abakozi ba leta, kuko RNMU members ntabwo ari abakozi bakora mu bigo byigenga gusa, dufite n'abakozi bagengwa na statut rusange y'abakozi ba leta, ari nabo cyane iri teka rije rifasha kugira ngo imyitwarire yabo mu gihe bari mu kazi no mu gihe batari mu kazi uko bagomba kwitwara. Ni muri urwo rwego rero iri teka nk'uko mwaribwiwe icyo rigamije, cyambere rigamije imyitwarire mboneza murimo isabwa umukozi wa leta. Turaza kuvuga kandi ku mahame y'ingenzi agenga imyitwarire y'umukozi wa leta mu butegetsi bwite bwa leta nk'uko bigaragara. Icyo iteka kandi rigamije ni amakosa mu rwego rw'akazi n'ibihano byayo. Vuga kandi ko amakosa yo mu rwego rw'akazi akomoka ku cyakorewe mu kazi cyangwa hanze y'akazi, nibyo nababwiye ko iri teka rireba umukozi uri mu kazi n'iyo ari ande horo y'akazi. Iri teka rigenga imyitwarire ye. Uburyo rero bwo gukurikirana no guhana umukozi wa leta ukoze ikosa ryo mu rwego rw'akazi ni iri teka rigamije. Abarebwa n'iri teka birumvikana ko ari abakozi ba leta bagengwa n'itegeko rishyiraho statut rusange igenga abakozi ba leta, ni n'umukozi wa leta kandi ugengwa n'amasezerano y'umurimo. Murabizi ko mu iteka muri statut rusange ubushize twasobanuye ko abakozi ba leta bashobora kuba bagengwa na statut rusange y'abakozi ba leta, hakaba kandi n'abakozi ba leta bagengwa n'amasezerano. Ibo ku micungire yabo barebwa n'itegeko rigenga umurimo, ariko kuri iyi myifatire yo barebwa nabwo n'iri tegeko. Umukozi wa leta ugengwa n'amasezerano y'umurimo ariko ukorera leta, iri teka rya Perezida rigenga imyitwarire y'umukozi riramureba. Umukozi wa leta kandi ugengwa na statut igenga abakozi ba leta, umukozi wa leta ugengwa n'amasezerano, umukozi wa leta ugengwa na statut yihariye ariko iyo statut idateganya imyitwarire mboneza murimo yihariye. Iyo hari twarababwiye ko ari abakozi ba leta bagira amastatut yihariye, iyo muri ayo mastatut yihariye nta myitwarire mboneza mirimo yateganijwe ukundi, iri teka naryo rirabareba. Amahame rero ayobora umukozi wa leta, cyambere ni ubudashyikirwa n'ubunyamwuga umukozi wa leta agomba kuba afite. Umukozi wa leta agomba kurangwa no guhanga ibishya. Ayo ni amahame ayobora umukozi wa leta, innovation cyangwa se kuba innovative. Umukozi wa leta agomba no kurangwa no guhanga ibishya, ushaka ibisubizo kandi ugira uruhare mu iterambere rijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Zuza innovation rero umukozi wa leta birakureba. Umukozi wa leta kandi yuzuza inshingano ashingiye ku bumenyi n'ubuhanga mu kazi akora. Umukozi wa leta kandi yihatira gukomeza kumenya iterambere rirebana n'urwego rw'umurimo akoramo, guhora ashaka kwiga kugira ngo asohoze neza inshingano ze. Nibyo rero ibi amwe mu mahame areba iri teka ku mukozi wa leta.
ingingo ya gatanu y'iri teka hari ibyo umukozi wa leta abazwa. Umukozi wa leta abazwa iyo akora inshingano kandi ibikorwa yakoze n'ibyemezo yafashe akabigira ibye akirengera n'ingaruka zabyo. Ibyaba byose kuri responsabilité z'umukozi arabiryozwa, arabibazwa nk'umukozi wa leta mu nshingano akora, mu kazi akora, mu byemezo afata, yirengera neza ingaruka zabyo, kuko anytime yabibazwa kandi akagira icyo bisobanuraho. Iri ni iteka ribiteganya. La responsabilité toujours kugarukaho nk'umukozi wa leta mu nshingano zawe, bazwa ibikorwa wakoze n'ibyo utakoze ariko biri mu nshingano zawe nabyo ugenda ubigaragara. Isomye ingingo ya gatandatu y'iri teka ivuga ku bijyanye n'ubunyangamugayo no kwizerwa nk'umukozi wa leta. Umukozi wa leta arangwa n'amahame yo mu rwego rwo hejuru y'ubunyangamugayo, yihesha agaciro, akora nta buhemu kandi akirinda kwangiza izina rye mu butegetsi bwite bwa leta. Izi ni qualities zigomba kuranga cyane cyane bikangurira abakozi duhagarariye bo muri RNMU, kuko mu by'ukuri iyo badutora guhagararira abandi mu kigo ntabwo bagomba gutora bya bigwari badafite ubunyangamugayo, badafite umucyo, ahubwo bagomba kureba mu by'ukuri abantu bujuje les qualités zo kuba bahagararira abandi. Ibyo bigatuma n'ikigo n'ubuyobozi bw'ikigo bwabo bakwizera. Natwe ubwacu iyo uhagarariye urwego runaka arwarane mu kigo biduhesha ishema iyo ugaragaza qualité zijyanye n'umukozi wa leta. Umukozi wa leta kandi acunga ibikoresho n'umutungo bya leta ashinzwe, bikoreshwa ibyo yagenewe byose, ibyo afite nta kubitagaguza. Birumvikana ko ibyo ni namwe mu mahame umukozi wa leta. Umukozi wa leta ntagomba kwivanga mu bikorwa ibyo ari byo byose bibangamira inshingano ze. C'est pas bon. Umukozi wa leta kandi ntagomba kugaragaza uburiganya, ruswa, icyene wabo cyangwa indi mikorere mibi yose yabonye. Ibyo si byiza ku mukozi wa leta n'uduhagarariye n'uhagarariye RNMU muri rusange. Iyo usomye ingingo ya 7 y'iri teka igaragaza uburyo kwita kubagenerwa service abakugana bose muri service utanga, hari ibyo ari kari tugomba kuba wujuje. Umukozi wa leta agomba gukorera abaturage, birumvikana, kwitwararika, kugira umwete n'ikinyabupfura muri byo ukora, gutanga service inoze. Ibyo byose bizatuma mu by'ukuri wizerwa n'ubuyobozi bw'ikigo. Kutabogama ku mukozi wa leta. Umukozi wa leta afata abantu bose cyo kimwe, nta vangura yose, nta discrimination. Birateganywa mu mategeko shingiro yacu ya sendika, birateganywa n'andi mategeko yandi. Umukozi wese ufata abakugana cyo kimwe, abantu bose cyo kimwe aramukorana sans discrimination kindi. Umukozi wa leta kandi arangwa no kutabogama igihe akora inshingano ze cyangwa mu gihe afata icyemezo. Ibyo byose ugomba kubikora uzi neza ko ntubogami. Umukozi wa leta akora mu nyungu z'ubutegetsi bwa leta akorera, aho kuba mu nyungu z'umuntu ku giti cye. Ibyo birumvikana. Umukozi wa leta kandi yirinda impano baguha kugira ngo utange service. Wirinda mu by'ukuri ko wahabwa agahimbaza mu runaka kugira ngo ubone gutanga service, cyangwa se uhabwe ruswa runaka. Bishobora gutuma ubwenge n'intego zawe bishidikanywaho ku byo ukora, kubera yuko wamaze kugenda muri izo qualité zo kubogama. Ibyo byose turabishishikariza abanyamuryango ba RNMU kutajya muri ibyo byose. Kutabogama, kugira urwikekwe, kugongana kw'inyungu cyangwa ingaruka zidakwiye ntibisimbura ubunyangamugayo bw'imyitwarire y'umukozi wa leta. Ugomba kugira qualité mu by'ukuri zikuranga. Isomye ingingo ya 9 y'iri teka ari ivuga ku bijyanye na transparence mu by'ukora, gukorera mu mucyo no bufatanye na teamwork. Umukozi wa leta akoresha ubuyobozi afite mu buryo bunyuze mu mucyo kandi bwumvikana. Agomba gukorera mu mucyo ku byemezo afata n'ibikorwa byose akora. Agomba gufatanya n'abandi, ya teamwork nababwiraga, hagamijwe kugera ku ntego rusange
kandi agashyira abafatanyabikorwa n'abaturage mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa bya politiki aba yateguye, amategeko, ingamba n'izemezo bya leta. Ngibyo rero yo la transparency umukozi wa leta, niba ushinzwe gutegura polisi, ni muri mu rwego rw'ubuyobozi, ndagira ngo mu by'ukuri leaders, trade union members munkurikiye, izo ni zimwe za kalite mugomba kugaragaza zo gukorera mu mucyo. Ibyo ukora byose ntubigire ubwiro, ari za politiki utegura, ari amabwiriza ategurwa, ari ibyemezo ufatwa mu izina rya leta uhagarariye urwego ubwo ari rwo rwose, ugomba kubikora muri transparency kuri yawe. Hakaba rero ibijyanye n'imyitwarire rusange y'abakozi ba leta. Umukozi wa leta yubaha amategeko akanakoresha ububasha bwe mu buryo buteganywa n'amategeko. Ibyo ari byo byose nimwe mu myitwarire rusange. Umukozi wa leta kandi akorana ubunyangamugayo, kutabogama, gukorera mu mucyo, kugira intego, ubudashikirwa n'imikoranire myiza hagati yawe n'abagenzi bawe mukorana. Umukozi wa leta akorera abaturage, ashyira imbere inyungu rusange kuruta inyungu z'umuntu ku giti cye, kandi akamenya ko ibyemezo bye bigira ingaruka ku baturage no ku muryango muri rusange. Ndagira ngo mu by'ukuri babwira ko iyi ni imyitwarire rusange y'umukozi wa leta agomba kugaragaza. Ariko ibi cyane cyane uyu munsi turimo turabwira camarade members ba RNMU, ibi biganiro dutanga by'imyifatire y'umukozi wa leta ni zimwe mu by'ukuri biduhesha amanota. Wagenda no gukora ubuvugizi, wagira ngo uvuge igitekerezo cyawe kikagira ireme, kuko wagaragaje kalite zigomba kuranga umukozi wa leta. Umukozi wa leta kandi yitwara mu buryo bwiyubaha, akora yitwararika kandi agakorana umwete. Umukozi wa leta kandi akora inshingano ze mu buryo bwa kinyamwuga n'ubuhanga, kandi abazwa ibyo ashinzwe n'abamuyobora mu kazi ndetse n'ubuyobozi bireba. Yirinda kugongana kw'inyungu. Ibyo ni za kalite, ni amahame rusange y'imyitwarire rusange. Umukozi wa leta yirinda kwiyitirira ibyagezweho n'urwego rwa leta. Dukunze kuvuga ngo ngewe nageze kuri ibi, nageze kuri ibi, nageze kuri ibi, ariko ukibagiza urwego rwa leta uhagarariye. Mu by'ukuri niba uri mushyira mu bikorwa politike y'ubuvuzi aho ukorera, n'oubliez pas kuvuga ko ari ngewe wayinitiye, c'est pas toi l'initiateur. Nibyo uhanga udushya, ariko ni politike zose zitegurwa ubushyira mu bikorwa politike ya leta ijyanye n'icyo ukora ku rwego rwa leta. Umukozi wa leta kandi yirinda ruswa cyangwa ibindi bikorwa ibyo ari byo byose bifitanye isano na ruswa. Ibyo ni ibigomba kugaragaza imyitwarire rusange y'umukozi wa leta. Umukozi wa leta kandi agomba kudahemuka no kubika ibanga ry'akazi, s'il vous plaît, le secret professionnel. Ibanga ry'akazi ni ngombwa. Tangazwa ry'amakuru y'ibanga rikorwa hakurikijwe amategeko abigenga. Buri muntu wese yabaye umuvugizi w'ikigo ahagarariye, no, hari amabanga y'akazi utagomba gutangaza. Hari data mwebwe mukora kwa muganga murabyumva cyane, ibintu byinshi biri confidentiel bitangazwa gusa n'umuyobozi ufite ububasha, kandi nabwo akabitangaza iyo ari ngombwa. Yirinda gukoresha cyangwa kunywa inzoga cyangwa ibisindisha mu gihe ari mu kazi. Izo ni za kalite imyitwarire rusange y'umukozi wa leta. Cyambere icyo twari tuvuze haruguru, kugira secret professionnel. Ikindi twari tuvuze, umukozi wa leta agomba kumva ko amasaha y'akazi cyangwa se mu gihe ari ku kazi, icyo gihe cyo gufata ibisindisha, kuba yanywa inzoga ku kazi birabujijwe muri iyi teka ya perezida. Isomye ingingo ya 11 y'iteka ivuga ku gucunga neza umutungo n'abakozi. Umukozi wa leta asabwa gucunga neza umutungo wa leta ashinzwe, hitabwa ku gaciro kabyo, amafaranga biba byaraguzwe. Aho nimo ndabavuga nk'aba responsable, mu leaders batandukanye, nk'abayobozi batandukanye, mushobora gufata ibyemezo bitandukanye muri urwo rwego. Mbasaba ko imwe mu mahame, imwe mu myifatire igenga abakozi wa leta ni ugushobora gucunga neza umutungo na resources humaines uba warahawe kuyobora. Umukozi wa leta kandi ufite mu nshingano zo gucunga abandi bakozi ba leta agomba kubacunga neza, nta kubahutaza. Faut qu'il y ait un bon climat de travail.
hakamuka mwiza ku kazi uganira n'abakozi ariko hari abantu babona le boss wagombye kumwubaha tiwagombye kumutinya umuyobozi arubahwa umukoresha arubahwa ariko umukoresha iyo amutinya ugakorera ku gisure cye gusa ndizera ko namwe mubireba neza nta musaruro ushobora gutanga mu gihe uri umukorera ku jisho. Isomye ingingo ya 12 y'iteka imyitwarire imbere y'abagenerwa service umukozi wa leta agomba gutanga service yubaha abazigenerwa twavuze no haruguru amenya uburenganzira bw'abaturage bwo kubona amakuru keretse amakuru arengerwa n'itegeko mu buryo runaka niyo utashobora kumenyesha abo uyobora ariko umukozi wa leta mu by'ukuri niba hari amakuru akeneye ko abaturage bayamenya ibikorwa by'abagenewe akeneye kubimenya please bitange bibamenyeshe n'uburenganzira bw'abaturage kumenya aho imihigo igeze kumenya aho icyo murimo mukora kigeze kumenya aho kampanye zirimo zikorwa n'uburenganzira bw'abaturage kugira ngo mubashe kugaragaza. Mbibutse ko turimo twigaruka ku myitwarire y'umukozi imyitwarire y'umuyobozi ibyo byose nibigomba kuranga qualité z'umukozi wa leta. Either uri member wa RNMU n'umuyobozi wa departement uhagarariye abandi uhagarariye n'ubuyobozi bwite mu kigo nderabuzima ukorera uhagarariye department runaka mu bitaro ibyo byose ni qualité zigomba kukuranga. Imyitwarire y'umuyobozi rero umukozi wa leta imbere y'abayobozi be bamukuriye mu kazi agomba kurangwa no kubaha n'ikinyabupfura. Birumvikana ko ari ngombwa ko imyitwarire y'uko ugomba kurangwa n'ikinyabupfura kurangwa kandi no kubaha amabwiriza ahawe n'umukuriye sino sasare n'insubordination mu gihe cyose tubahirije amabwiriza yo gukuriye mu kazi. Nta gutanga fausse information kugira ngo udatanga amakuru yashobora kumeta danger institution uhagarariye. Imyitwarire rero imbere yabo uyobora nk'umuyobozi imbere y'abakozi ayobora agomba kuba guteza imbere imyitwarire mboneza mirimo cyangwa se qualité zo kuyobora mu by'ukuri qualité z'abakozi akamenya neza no kugira imyitwarire myiza imbere y'abayobora. Umuyobozi arangwa n'imyitwarire myiza imbere y'abayobora ibyo birafasha kandi bigatuma umuntu agera ku ntego ye. Kwiyemeza iterambere no gushishikariza abakozi ayobora kugira umwete izo ni inshingano z'umuyobozi uhagarariye abandi. Gufata kimwe abakozi ayobora sans discrimination twakivuze ibyo byose ni imyitwarire y'umuyobozi imbere y'abakozi ayobora. Hari qualité ugomba kugaragaza hari ugomba kwitwara niwe ugomba kuba innovative imbere y'abo uyobora ibyo bizatuma mu by'ukuri inshingano uhagarariye zigenda neza. Gushishikariza ibitekerezo bitandukanye ababitanze cyangwa se gushikariza abo uyobora gutanga ibitekerezo. Iyo usomye aba constitution aba amategeko yandi tawuzira ko yatanze igitekerezo ugomba gushyiraho no guteza imbere umubano mwiza w'imikoranire hagati yawe n'abakozi gukorera hamwe no guteza imbere itumanaho naryo ubwaryo ritanga umusaruro mu bo uyobora. Communication ibintu byose ntube enfermé ufata ibintu nkaho ari ibyabo gusa menye kuri mukorana n'abantu benshi menye kuri mukorana n'abantu benshi obezwe harabo uyobora bafite n'ubumenyi bwisumbuye. Ibyo byose ugomba kumenya ko nabo hari cyo yakontribuwa mu miyoborere myiza no gutanga service. Abo bose bakeneye amakuru bakeneye teamwork bakeneye kubwirwa neza bakeneye kuyoborwa neza bakeneye kuganirizwa neza ntago gutazwa. Ibyo mu by'ukuri bituma umusaruro w'ikigo wiyongera mu buryo bwiza. Indi myitwarire rero umukozi wa leta isomye ingingo ya 15 umukozi wa leta imbere y'abakorana nabo agomba kandi kububaha kwakesaswa kwirinda ivangura iryo ryo ryose kutabangamira abagenzi bawe mu kazi mu kuzuza inshingano zabo guharanira imikoranire myiza kugira ngo hatangwe service inoze. Igihe cyose hatarimo team spirit cyangwa se team work igihe cyose tarimo ubahana nabo mukorana igihe cyose muzanamo discrimination ya système ya diviser pour régner abakozi ugasanga babaciyemo ibice c'est pas bon. Ntabwo ari byiza gutandukanya abakozi ku kazi. Ibyo iyo baremye mu muco
rero byangiza imikoranire myiza kandi nta serivisi zishobora gutangwa. Ariko turaguhamagarira kugira ngo utange wubaha abakozi bagenzi bawe, ubarinde ivangura, wirinde kugira ubangamira mu nshingano ze. Ibyo byose bizatuma umusaruro w'ikigo urushaho kugenda neza kandi mukore serivisi inoze. Hari ibyo umukozi wa leta ashobora kuryozwa yakoze. Umuyobozi ukuriye umukozi wa leta mu kazi ntahishira ikosa ryo mu rwego rw'akazi. Please kurihishira, please bikugira ingaruka nk'umuyobozi kandi urabiryozwa après tout iyo hari cyapfuye. Ibyo byose umuyobozi ukuriye umukozi wa leta mu kazi aryozwa kutagira icyo akora ku ikosa ryakozwe n'umukozi ayobora. Iyo yabimenye ko ikosa ryakozwe cyangwa rigiye gukorwa ntabitangamo raporo, bimugiraho ingaruka, arabiryozwa. Il faut être prudent nk'umuyobozi uhagarariye abandi kugira ibyo umenya, kugira amakuru ahagije mu micungire y'ikigo, bizatuma nawe bikubakira kariyeri y'ubuyobozi. Ibi twabigarutseho, uburyo bwo kwirinda ruswa, kwakira impano, birinda umukozi wa leta rero wabujijwe gusaba cyangwa kwemera impano keretse ku mpamvu zikurikira: kurinda isura nziza y'igihugu, cyo cyambere birafasha cyane. Kubuzwa no kwakira impano runaka birinda isura nziza y'igihugu. Kubaha umuco w'igihugu cy'amahanga, gushimirwa imikorere myiza cyangwa guhanga ibishya. Umukozi wa leta wakiriye impano ashyikiriza urwego akorera iherekejwe n'ibaruwa isobanura inkomoko yayo. Yamoyeke uzagera mu kigo runaka wagiye guhagarara urwego rwa leta uhabwa impano runaka, please c'est pas yawe personnel, ariko uyishitsa mu buryo bwemewe. Izo mpano ziba zemewe, bihesha ishema kiguhagarariye, ugatransmeta iyo mpano wishikiriza ubuyobozi mu nyandiko. Dore mu butumwa mwadutumye bw'akazi, dore impano runaka ijyanye n'ikigo, iteza imbere ikigo, twayishikijwe mu nyungu z'akazi. Iyo mpano rero ari bikoreshwa n'umuntu ku giti cye. Umukozi wa leta wayihawe ashobora kuyigumana igihe abyemerewe n'umuyobozi we. Wayishikije, wayitransmese, wamaze kuyitanga, ibyo bitanga transparency. Kosa ryo mu rwego rw'akazi nk'uko tubisanga mu ngingo ya 18 y'iri teka, gukurikirana ikosa ryo mu rwego rw'akazi bigomba kubahiriza amahame akurikira. Icyambere, umukozi wa leta ukekwaho ikosa ryo mu rwego rw'akazi akomeza kubahirwa uburenganzira bwe mu kazi. Nk'umukozi wa leta, nta gihano cyo mu rwego rw'akazi gishobora guhabwa umukozi wa leta atabanje guhabwa umwanya wo kwisobanura mu nyandiko, keretse ku mpamvu zimwe na zimwe ziteganywa n'iri teka. Mu gihe wenda habaye faute lourde cyangwa se igihano cy'ikosa cyo mu rwego rw'akazi gishingira ku buremere bw'ikosa rihambaye cyatuma hatabanza kuba kwisobanura. Ariko ubundi umukozi wa leta iteka abanza ku ikosa iryo ari ryo ryose arisobanura. Gukurikirana ikosa ryo mu rwego rw'akazi no kuriryozwa ntibibangamira gukurikiranwa no kuryozwa icyaha. Byari bihari aho umukozi wa leta mu gihe akirimo akurikiranwaho penal, ugasanga babanje guhagarika no kumukurikirana ku ikosa ryo mu rwego rw'akazi bakabihagarika. Ariko rero iri teka ryaje gutanga precision gukurikirana ikosa ryo mu rwego rw'akazi no kuryozwa ikosa runaka ntibibangamira gukurikiranwa no kuryozwa ibyo wakoze mu buryo buri penal cyangwa se ku cyaha wakoze. Nta mukozi wa leta ushobora guhanwa inshuro ebyiri ku ikosa rimwe ryo mu rwego rw'akazi. Bibaho kandi bati narakwiyanangirije, ubushize naraguhanye, nagwaye mise à pied, nagwaye igihano runaka, nagwaye demande, ariko ukirengagiza ko icyo cyaha wagihaniye, le lendemain ugasubira ugakoza ikosa runaka yakoze ariko rijyanye na cyakindi cya kibazo kimwe ntikirarangira, ugasanga wabutantu wamuhanishije guhagarikwa ku kazi by'agateganyo cyangwa se wamukaza umushahara. Ibyo byose tibigomba kubangikaye. Nta mukozi wa leta rero ushobora guhanwa inshuro ebyiri ku ikosa rimwe ryo mu rwego rw'akazi yamaze guhanirwa. Uburyozwe rero bw'ikosa
ryo mu rwego rw'akazi ni gatozi, ntabwo uhuza abantu bose kuri kesi imwe. uryozwe gukoza ni gatozi, ni personnel, icyaha ni individuel, ntabwo wabigira rusange. Gukurikirana ikosa ryo mu rwego rw'akazi bikorwa mu mucyo nta kubogama, kandi hirindwa itonesha iryo ari ryo ryose ryatuma umukozi wa leta ahutazwa mu gihe yisobanuye cyangwa se mu gihe arimo akurikiranwaho ikosa. Impamvu zoroshya uburemere bw'ikosa umukozi wa leta yarakoze bwo mu rwego rw'akazi bushobora kugabanywa n'impamvu imwe cyangwa nyinshi mu mpamvu zikurikira hashingiwe ku isesengura ryimbitse kandi rishimangirwa n'ibimenyetso bifatika. Umukozi wa leta ukekwaho gukora ikosa ryo mu rwego rw'akazi ari inshuro ya mbere akoze ikosa ryo mu rwego rw'ubutegetsi bwa leta, yari asanzwe agaragaza mu by'ukuri imyifatire myiza no kuba intangarugero mu bandi mu kazi ke, kandi iyo bishobora kugaragazwa nuko yakoze ikosa atabigambiriye. Ibyo byose mu by'ukuri bishobora kuba impamvu yatuma umuyobozi ku rwego rwose rwa mbere rwa kabiri yoroshya uburemere bw'ikosa umukozi wa leta. Apfa kuba gusa mu by'ukuri atari wo muco we, atari imyifatire ye ku kazi bisanzwe. Umukozi wa leta yemeye ikosa ryo mu rwego rw'akazi kandi akagaragaza ko kubabazwa n'ikosa yakoze imbere yo gutangira gukurikiranirwaho iryo kosa ryo mu rwego rw'akazi. Ibyo ni imwe mu mpamvu yatuma agabanyirizwa icyaha aba yakoze. Ikindi, igikorwa cyangwa imyifatire byavuyemo ikosa ryo mu rwego rw'akazi byatewe n'ubu sembure bundi, cyangwa ushobora gutangwa n'indi presiyo, cyangwa se ari undi muntu wabiguteye mu by'ukuri utaruramutse ukora iryo kosa, ariko undi muntu akagutera kuba wakora iryo kosa. L'employeur direct cyangwa se umukoresha wa direct ashobora kureba uburemere bw'iryo kosa akaba yaribabarira cyangwa se yaryoroshya mu gihe abona mu by'ukuri si wo byaturutse kuri ni person tierce. Nabyo ishobora kuba impamvu yatuma uburemere bw'ikosa ryawe ryoroha. Uburemere bw'ikosa kandi ryo mu rwego rw'akazi ushobora kongerwa n'impamvu imwe cyangwa nyinshi mu mpamvu zikurikira hashingiwe ku isesengura ryimbitse kandi rishimangirwa n'ibimenyetso bifatika. Niyo mpamvu uburemere bw'ikosa bushobora kongerwa cyangwa se kugabanywa kubera ziriya mpamvu zose zigize. Byakongerwa kubera ibimenyetso, impamvu zifatika, iperereza ryimbitse, isesengura ryimbitse ryakozwe bishobora gutuma urwego runaka rwongera imwe mu mpamvu yongera ikosa cyangwa igihano cyagufatiraho bitewe n'isesengura riba ryakozwe. Iyo usubiye mu ikosa, iyo ribaye bwa kabiri, isubira kosa ribaye mu gihe kitarenze imyaka 2 mu kazi ko mu butegetsi bwa leta, nayo ishobora kuba impamvu zongera uburemere bw'ikosa. Imwe nababwiye ko iyo bagaragaje mu by'ukuri isesengura ryagaragaye ko iki cyaha cyakozwe mu buryo burenze ubwo batekereje mbere bafata icyemezo, ikosa uburemere bw'ikosa rushobora kwiyongera, hagafatwa izindi ngamba iyo babona kimwe muri biriye. Ikindi ni uko iryo kosa riba rigiye rigaruka kenshi, nabwo bitarenze imyaka 2 mu kazi yo ukorera mu butegetsi bwa leta, cyangwa se impurirane y'amakosa yo mu rwego rw'akazi yaje, bashobora kureba ikosa rirerire akaba ryo baba bafatiraho igihano. Ikosa ryo mu rwego rw'akazi ryagize ingaruka mbi ku nyungu rusange, naryo ishobora kuba imwe mu mpamvu yatuma habaho kongera igihano cyangwa se kongera uburemere bw'ikosa bashingiye kuri biriya bitatu. Uburemere bw'ikosa ryo mu rwego rw'akazi bushobora kwiyongera kubera basesenguye bagasanga birimbitse, harimo ibindi bimenyetso bifatika biremereye byatuma hanwa, cyangwa se iryo kosa iyo rigarutseho kenshi bitarenze imyaka 2 ugiye ugaruka kuri iryo kosa mu butegetsi bwite bwa leta ukorera, cyangwa se iryo kosa ryo mu rwego rw'akazi ryaragize ingaruka mbi ku nyungu rusange. Ibyo bishobora gutuma mu by'ukuri uburemere bw'ikosa bwiyongera. Cyangwa se impurirane y'amakosa yo mu rwego rw'akazi, ikosa ryo mu rwego rw'akazi ryagize ingaruka mbi
ku nyungu rusange. Nabibabwiye kuba hari ibimenyetso bifatika ko habaye gucura umugambi no kugambirira gukora ikosa ryo mu rwego rw'akazi. Ibyo byose nimo ndesita nimo ngaragaza hari ko ari bitanu bishobora gutuma ikosa buremere bw'ikosa byongerwa kubera byakozwe birenze umukozi umwe cyangwa se byagambiriwe kuri ziriya ngingo zose eshanu. Muzagenda musoma muri document twabateguriye muzabisangamo impamvu amakosa ashobora kongerwa, uburemere bw'ikosa bushobora kongerwa ni mu gihe mu by'ukuri ari amahame utagiye uyubahiriza, byagiye bigaruka kenshi cyangwa se bakoze iperereza basanga icyemezo bari bafashe cyari gikwiriye. Icyo gihe amakosa ashobora, uburemere bw'ikosa bushobora kwiyongera. Ingingo ya 24 y'iri teka ivuga uburyo bwo kugena uburemere bw'ikosa ryo mu rwego rw'akazi. Uburemere bw'ikosa ryo mu rwego rw'akazi bugenwa hitawe ku buryo ikosa ryakozwemo n'ingaruka zaryo. Umuyobozi ufitiye ububasha hashingiye ku mpamvu zoroshya cyangwa zongera uburemere bw'ikosa ryo mu rwego rw'akazi ziteganywa mu ngingo ya 19 n'iya 20 z'iri teka twavuze, ashobora guha umukozi wa leta ingano igihano gito cyangwa kinini kugiteganyirijwe iryo kosa ryo mu rwego rw'akazi kubera impamvu ziba zagaragaye nyuma. Uko byagenda kose igihano kinini cyo mu rwego rw'akazi ni ukwirukanwa ku kazi. Birumvikana umuyobozi ufite ububasha bwo gutanga igihano aha agaciro impamvu zoroshwa cyangwa se ziremereye zatuma mbere yo gufata icyemezo, mbere ko wafatira umukozi wa leta igihano, ibyo byose bigufasha kuba wabanza gushishoza. Ikindi nababwira nishyirwaho ry'akanama gashinzwe gukurikirana amakosa. Buri rwego rwa leta rushyiraho akanama gashinzwe gukurikirana amakosa kagizwe n'abantu nibura 5. Akanama gashinzwe gukurikirana amakosa kagizwe nibura n'abantu bakurikira umukozi uri ku rwego ubuyobozi administration, ushyirwaho n'umuyobozi w'urwego rwa leta akaba ari nawe uba perezida w'ako kanama. Ibyo kandi uzabisanga muri ya teka rya perezida rigena ibihano n'ibindi. Ingaruka zabyo rero, ingaruka zo kutubahiriza imyitwarire mbonezamurimo bishobora gutuma kare kanama kagufatira ibyemezo bitandukanye hakurikijwe procedure iteganywa n'iteka rya perezida wa Repubulika rigena ibihano ku mukozi wa leta n'indi myifatire yose. Ariko umukozi wa leta ukoze ibinyuranye n'imyitwarire mbonezamurimo bisabwa umukozi wa leta abakoze ikosa ryo mu rwego rw'akazi kandi arahanwa. Birumvikana izo ni ingaruka zo kutubahiriza imyitwarire mbonezamirimo nk'umukozi wa leta. Ibihano byo mu rwego rw'akazi byo ku rwego rwa mbere uhereye ku gihano cyoroheje ujya ku gikomeye, hari igihano cyo kwihanangirizwa. Birumvikana mu nyandiko mu magambo akakwihanangiriza, hari ukugawa. Ibyo ni ibihano bibiri bishobora gutuma ugira ingaruka zo kutubahiriza iyo myitwarire yawe. Wasoma rero ingingo ya 26 y'iri teka ivuga ku bihano byo mu rwego rw'akazi byo ku rwego rwa kabiri uhereye ku gihano cyoroheje ukajya ku gikomeye. Icya mbere ni guhagarikwa ku kazi mu gihe kitarenze amezi 3 udahembwa. Igihano cya kabiri birumvikana ko ari kwikurwa ku kazi ari nacyo gihano kiremereye. Ibyo nibyo bihano byo mu rwego rwa kabiri uhereye ku gihano cyorohereje aricyo guhagarikwa mu mezi 3. Igihano kiremereye n'icyo kwirukanwa mu kazi. Isomye ingingo ya 27 y'ingingo ivuga uburyo ki bwo kwihanangiriza umukozi wa leta ahanishwa bimwe mu bihano bikurikira. Akereye ku kazi nta mpamvu ifatika ashobora kwihanangirizwa. Adatanze ku gihe raporo ijyanye n'akazi ashobora kwihanangirizwa. Ataye cyangwa yangije igikoresho cy'akazi gifite agaciro cyangwa kari munsi y'amafaranga y'u Rwanda 500 ntabwo ashobora kwihanangirizwa. Iyo hagaragaye ibimenyetso by'uko yagize uburangare byo kuba
ibyo bikoresho byatakara, ibyo byose yafatirwa igihano cyo mu rwego rwa mbere byo kwihanangirizwa. Kugawa k'umukozi wa leta rero, umukozi wa leta ahanishwa igihano cyo kugawa iyo asibye ku kazi mu gihe cy'umunsi umwe nta bisobanuro byumvikana, ashinguye dosiye y'akazi itarangiye, ashobora kugawa mu nyandiko, ataramenyekanisha ikosa ryo mu rwego rw'akazi, yamenye ko byakozwe n'undi mukozi wa leta akabimenya ariko ndabivugize, ashobora kugawa akoze imirimo itari y'akazi mu masaha y'akazi, mu by'ukuri bamwandikira bamugaya, udakoze inshingano ze, atazikoze ku gihe cyangwa uzikoze nabi, nabyo kamarade mbabwire ko mu by'ukuri ushobora kubigayirwa. Nimwe nimusomera iteka rirakubwira imyifatire yawe neza ku kazi, kandi abizi neza ko aba kamarade syndicaliste n'abantu baba bari informé kandi bari formé. Iyo maze gusobanukirwa ibijyanye n'aya mategeko, mu by'ukuri mugerageza kwirinda mu kazi icyatuma ugaragaraho umugayo, icyatuma utakaza credibility, bikaba wagawa hakurikijwe iriya procedure tumaze kuvuga. Wataye cyangwa wangije igikoresho cy'akazi, ntabwo wakwandikirwa ugaya, gifite agaciro mu by'ukuri karenze guhera ku 500 kugeza kuri miliyoni. Iyo hagaragaye ibimenyetso kuko ari byo wakoze, nabwo bakwandikira bakugaya. Guhagarikwa rero mu gihe kitarenza amezi 3, umukozi wa leta ahanishwa igihano cyo guhagarikwa ku kazi mu gihe kitarenza amezi 3 adahembwa iyo atutse cyangwa asebeje undi mukozi ku kazi. Murumva ko ari impamvu yatuma uhagarikwa by'agateganyo ku kazi. Mu by'ukuri rimwe na rimwe muzamenya n'uburenganzira bwanyu, mumenye n'uburenganzira bwa bagenzi banyu, mumenye naho limite z'umuyobozi wawe zigarukira. Hari amagambo menshi usanga umuntu aratutswe ku kazi, atutse undi mukozi ku kazi, aramusebeje. Ibyo byatuma umukoresha afata decision yo kuguhagarika by'agateganyo mu gihe kitarenze amezi 3. Ikindi, utanze amakuru atariyo mu bijyanye n'akazi ukora, iyo udakorana umwete, udatangana umwete serivisi ku kazi, mu bikorere yawe, udahaye serivisi umugenerwa bikorwa, iyo utamuhaye serivisi nziza d'office, bikugiraho ingaruka. Mbabwire ko iyo usuzuguye ukuyobora mu kazi cyangwa ugukuriye, nabwo wahagarikwa mu kazi. Biya bintu mbabwira bya insubordination bibaho, nabwo wahagarikwa mu kazi. Iyo ugandishije abandi bakozi mu gukora akazi, bituma mu by'ukuri iyo bagandisha gukora inshingano zabo, tuzuza inshingano zawe n'iz'abandi, mu by'ukuri byose byaba imwe mu mpamvu z'ibihano zatuma uhanwa ugahagarikwa by'agateganyo ku kazi. Usibye ku kazi nibura iminsi 2 nta makuru, ariko itarengeje iminsi 6 nta makuru, nta bisobanuro bifatika bitanzwe, icyo ni impamvu yatuma l'employeur afata decision yo kuguhagarika by'agateganyo mu gihe kitarengeje amezi 3, iyo mu by'ukuri utari mutanga amakuru neza, utari mutanga bisobanuro bifatika byatuma icyo gihano kiba leve kivaho. Iyo wakurikiye inyungu zawe bwite kuruta ntuzuze inshingano zawe, ibyo nabyo bituma umukoresha yagufatira izo ngamba. Iyo wanyoye inzoga cyangwa ibindi bisindisha ku kazi, bituma nabwo ufatirwa ibihano. Niyo wataye cya gikoresho nababwiraga ku bijyanye kwa wata igikoresho gifite valeur ya MIO, nabibabwiye, hejuru y'amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyoni, niyo hagaragaye ibimenyetso yuko byagize wabikoze ku burangare, mu by'ukuri wataye igikoresho cy'akazi, wahimbye cyangwa wakwirakwijwe amakuru y'ibinyoma, ibyo byose wakoresheje nabi umwanya ufite ku bw'inyungu zawe bwite, ibyo byatuma nabwo umukoresha aguhagarika ku kazi. Rero byo ngombwa ko umukozi wa leta yahagarikwa ku kazi, yakwirukanwa ku kazi. Nibyo cyagirana cyo mu rwego rwa kabiri nababwiraga, umukozi wa leta afatwa nk'uwakoze ikosa rikomeye rihanishwa kwirukanwa ku kazi iyo anyereje cyangwa akoresheje nabi umutungo wa leta.
cyangwa se asabye, yakiriye, atanze ruswa cyangwa inonke, akoze uburiganya, akoze inyandiko mpimbano, amenye nabwiye ahosheje, amenya amabanga y'akazi naho zimbibabwira, uko zihohoterwa rishingiye ku gitsina n'ibindi byaha bimeze nk'ibyo, bituma mu by'ukuri umukozi wa leta yakwirukana ukoresheje nabi ubasha wahawe, wangije cyangwa wasibye amakuru yerekeranye n'akazi ko yasiba, udakoze inshingano ze, ukazikora nabi cyangwa utakoze mu gihe, bigatera ingaruka zikomeye ku rwego cyangwa urwego rw'akazi cyangwa urwego rw'igihugu. Ibyo byose bituma wakwirukanwa mu bakozi ba leta nk'uko biteganywa n'iyi iteka. Utaye akazi mu gihe kigeze nibura ku minsi 7 y'akazi, nta tarasi, nta makuru y'aho uherereye, barakubuze ku kazi, iyo ni imwe mu mpamvu yatuma mu by'ukuri utakarika icyizere kwirukanwa mu bakozi ba leta. Kugena ibindi bikorwa bifatwa nk'amakosa yo mu rwego rwa kabiri, Minisitiri ufite abakozi ba leta mu nshingano afite kuba yabigena, kandi nabyo bigahabwa agaciro mu gihe byafatwa nk'ikosa rikomeye ukirukanwa mu bakozi ba leta. Umukozi wa leta kandi wakatiwe mu rubanza rwabaye ndakuka igifungo kiri munsi y'amezi 6 asubizwa mu kazi iyo igifungo kirangiye, keretse iyo uburyozwe bw'ikosa ry'akazi bagaragaje ko uwo mukozi wa leta agomba kwirukanwa ku kazi. Ariko umukozi wa leta wakatiwe igihano cy'igifungo kirimo desimwa, mu by'ukuri afite uburenganzira bwo kugaruka ku kazi nta yandi mananiza. Iyo urubanza rwe rwamaze kuba indakuka, umukozi wa leta ntabwo apfa kwirukana. Icyemezo cyo kwirukana umukozi wa leta rero tigisaba ko binyura mu nzira zo gukurikirana umukozi wa leta wakoze amakosa yo mu rwego rw'akazi ruteganywa muri iriya ngingo, muri iriya teka ya 36 nk'ikosa rikomeye, ahubwo afatirwa ibyemezo hakurikiye igihano n'uburemere bw'igihano aba yafashe. Kwirukana umukozi wa leta rero kubera guta akazi, umuyobozi ufite ububasha yirukana umukozi wa leta bidasabye ko akanama gashinzwe gukurikirana amakosa kabanza guterana iyo umukozi wa leta yataye akazi mu gihe kigeze cyangwa kirenze iminsi 7 kandi ntatanga ibisobanuro byanditse bifatika byatuma agabanyizwa. Yangi wa 36 rero nababwiraga uburyo bwo gukurikirana umukozi wa leta ukekwaho ikosa ryo mu rwego rw'akazi. Umuyobozi ufitiye ububasha uketseho umukozi wa leta ikosa ryo mu rwego rw'akazi amusaba ibisobanuro mu nyandiko. Umukozi wa leta atanga ibisobanuro mu gihe kitarenze iminsi 5 y'akazi uhereye igihe yaboneye urwandiko iba ari bimusaba ibisobanuro. Icyakora iyo umukozi wa leta afatiwe mu cyuho ku ikosa ry'akazi ryo mu rwego rwa kabiri, bihita bikorerwa inyandiko mvugo, kandi umuyobozi ufitiye ububasha agahagarika ku mirimo by'agateganyo uwo mukozi mu gihe kitarenze amezi 3. Gusabwa rero ibisobanuro n'iperereza ku ikosa akekwaho bikorwa nyuma, ariko umukozi wa leta yamaze kugira gute guhagarikwa kubera faute lourde aba yakoze. Icyo cyemezo iyo gifashwe cyo kumuhagarika ku mirimo by'agateganyo biba byafashwe n'umuyobozi ufite ububasha. Ikindi nababwira nuko iyo umukozi wa leta yemeye ikosa mu nyandiko, umuyobozi ufite ububasha afata icyemezo mu buryo budasanzwe, mu buryo budasabye ko dosiye ye yoherezwa mu kanama gashinzwe gukurikirana amakosa. Abitiye ububasha umukoresha ibisobanuro yanyuzwe, nta mpamvu yo kukohereza ibisobanuro yatanze mu by'ukuri bitumvikanye, nibwo umuyobozi ufite ububasha yohereza muri ako kanama gashinzwe kwiga ku makosa ya leta. Guhagarikwa rero ku mirimo by'agateganyo mu gihe cy'iperereza ryo mu rwego rw'akazi bitabangamiye ingingo tuvuze haruguru ya 36 y'ikosa rikomeye ryo guhita uhagarikwa umukozi wa leta ukurikiranywe ikosa ryo mu rwego rw'akazi ryo mu rwego rwa kabiri aguma mu kazi mu gihe iperereza ryo mu rwego rw'akazi rikorwa. Icyakora iyo umukozi ubifitiye ububasha, umuyobozi ufite ububasha atanyuzwe n'ibisobanuro byatanzwe n'umukozi wa leta ku ikosa ryo mu rwego rwa kabiri, hafatwa icyemezo birumvikana ryo kumushikiriza
ashobora kumuhagarika ku mirimo by'agateganyo mu gihe kitarenze y'amezi 3 twavuze. Iyo umuyobozi ufitiye ububasha afashe icyemezo cyo guhagarika ku mirimo by'agateganyo umukozi wa leta, ashikiriza dossier akanama gashinzwe gukurikirana amakosa kugira ngo gakore iperereza. Icyo gihe ihagarikwa ku mirimo y'agateganyo rikurikiza ibiteganywa n'itegeko rishyiraho statut rusange y'abakozi ba leta kuri ibyo byose twavugaga. Ishyura umushahara rero mu gihe cyihagarikwa ku mirimo y'agateganyo. Mu gihe cyihagarikwa ku mirimo y'agateganyo, umushahara n'ibindi umukozi wa leta wahagaritswe by'agateganyo agenerwa bikomeza kubarwa akanabibikirwa. Umukozi wa leta ubaye umwere arabisubizwa. Ubaye umwere ahabwa umushahara we n'ibindi bigenerwa umukozi kuko yari yamaze kubibikirwa. Ibyo byose mugomba kubimenya mukabifata nka consideration. Iyo umukozi wa leta wahagaritswe ku mirimo rero by'agateganyo kugira ngo hakorwe iperereza hamwe n'ikosa, igihano ahawe kugira ngo agaciro kigira agaciro kuva igihe yahagarikiwe ku mirimo by'agateganyo kugira ngo hakorwe iperereza, bigira valeur, bigira effet rétroactif, isubira inyuma uhereye igihe yahariwe igihe cy'ihagarikwa ry'agateganyo. Iyo iperereza zisanze mu by'ukuri umukozi wa leta yarakosheje, igihano cyiwe gihera uhereye igihe batangiye kumukoraho iperereza bakamuhagarika by'agateganyo. Ikosa ryo mu rwego rwa kabiri rukurikiranwa n'umuyobozi mu rwego rwa leta cyangwa uweherewe ububasha. Igihano gitangwa n'umuyobozi washize umukozi wa leta mu mwanya cyangwa uwo yabihereye ububasha. Ibyo byo ni ihame, uwaguhaye akazi ni nawe ufite ububasha bwo kuba yaguhagarika ku mirimo cyangwa se kukwirukana kurikirana. Ikurikiranwa ry'umukozi wa leta wavuye mu rwego rwa leta akajya mu rundi rwego rwa leta. Ingingo ya 41 ndagira ngo muyumve neza bakamarade mu nkurikiye kandi nimo ndagera ku musozo w'ikiganiro cyacu. Iyo umukozi wa leta akoze ikosa ryo mu rwego rw'akazi akoramo, nyuma akaza kujya mu rundi rwego rwa leta atarakurikiranwa ku ikosa ryo mu rwego rw'akazi, umuyobozi ufite ububasha w'urwego rushya umukozi wa leta yagiye gukoreramo afite ububasha bwo gukurikirana ikosa ryo mu rwego rw'akazi bisabwe n'urwego rwa leta rwamukoreshaga mbere. Icyemezo cyafashwe rero ku ikosa ryo mu rwego rw'akazi yarakurikiranyweho kimenyeshwa urwego yakoreraga. Birumvikana iyo ari umukozi wa leta ukagenda udafata icyemezo runaka, ikosa runaka, hanyuma ukimukira mu kindi kigo cya leta, ntibigukuraho gufatirwa ibihano ku makosa uba warahanishijwe mu gihe wakoraga mu kindi kigo cya leta. Ingingo ya 42 uburyo bwo gutanga igihano cyo mu rwego rw'akazi. Umuyobozi ubifitiye ububasha atanga igihano cyo mu rwego rw'akazi abinyujije mu nyandiko. Umuyobozi ufite ububasha agaragaza mu rwego burambuye ikosa ryakozwe n'ingaruka zaryo. Iyo umukozi wa leta ahawe igihano cyo guhagarikwa by'agateganyo ku kazi mu gihe kitarenze amezi 3 adahembwa, umuyobozi ufite ububasha agaragaza mu nyandiko itariki uwo mukozi wa leta ahagarikiweho n'itariki azagarukira ku kazi kugira ngo bimenyekane hato atazarenza igihe cy'igihano kandi muzi neza ko atarimo ahembwa umushahara wose. Ingingo ya 44 ivuga ku bwishyu bwo kwangiza cyangwa guta igikoresho cy'akazi. Umukozi wa leta wahawe igihano cyo kubera ko yangije cyangwa yataye igikoresho cy'akazi ategekwa no kwishyura igikoresho cy'akazi yangije cyangwa yataye, arabitegetswe. Agaciro k'igikoresho kigomba kwishyurwa na agaciro cyari gifite igihe cyaburiye cyangwa cyangirikiye. Urumva hari valeur igihe igikoresho warufite wenda cyari maze gusaza, cyari maze guta agaciro kayo ka mbere, ibyo ugomba kwishyura bigomba kungana bien sûr n'agaciro k'icyo gikoresho wataye aho kare kigeze kibura. Ingingo ya 45 umukozi wa leta uhamwe n'amakosa yo mu rwego rw'akazi y'impurirane akomotse ku gikorwa kimwe ahabwa igihano kimwe gusa gisumba ibindi mu biteganijwe amakosa y'akazi. Birumvikana ko iyo hari impurirane y'amakosa harebwa igihano gisumba ikindi, nicyo umukozi wa leta
ahabwa. Dusoza haba ubusaze nk'uko tubisanga prescription tuyisanga mu itegeko ry'umurimo, ni nako tuyisanga muri statut usanga abakozi ba leta, ni nako tubisanze noneho mu ngingo z'iri teka rya perezida rigena imyitwarire ku mukozi wa leta. Hari ubusaze bw'ikosa ryo mu rwego rw'akazi. Ikosa rihanishwa igihano cyo mu rwego rw'akazi mbere ridahanwe mu gihe cy'umwaka umwe, ntiriba rigihano, yani prescription mu gihe cy'umwaka. Ikosa rihanishwa igihano cyo mu rwego rwa kabiri ridahanwe mu gihe cy'imyaka ibiri, ntiriba rigihanwe. Igihe kivugwa muri iyi ngingo gitangira kubarwa uhereye igihe umuyobozi ufitiye ububasha yamenyeye iryo kosa. Birumvikana habamo prescription. Ikosa rihanishwa ryo mu rwego rwa mbere, ikosa ryo mu rwego rwa mbere rigira iyo ritahanwe ku gihe ntirigomba kurenza umwaka. Cyo ni ikosa ryo mu rwego rwa mbere. Ariko ikosa ryo mu rwego rwa kabiri aho rimaze kumenyekanira n'ubuyobozi ufite ububasha nabwo ntirigomba kurenza 2 ans ritarafatirwa igihano. Rero iyo niyo prescription irimo. Warengeje umwaka ku rwego rwa mbere ku ikosa ryo mu rwego rwa mbere ntabwo ugomba guhanwa umwaka urangiye. Ikosa ryo mu rwego rwa kabiri ntagomba bimaze kumenyekane, mu by'ukuri ntiwavuga ngo mu myaka 2 uracyari mukurikiranwaho ikosa. Ngiyo zimwe mu ngingo z'ingenzi nashoboye kubategurira zijyanye n'imyitwarire y'abakozi ba leta mu kazi niyo batari mu kazi. Birumvikana ko izi nyandiko zose ziba ziri mu bubiko bwa RNMU. Ushatse kuzisoma, ushatse kuzitunga, ziba ziri mu madokima atandukanye yateguwe mu gutegura ibi biganiro, kandi ushatse kurikurikirana wagenda utuvugisha natwe ubwacu, kandi saba ko gusobanukirwa imyitwarire n'imyifatire bikurinda amakosa ushobora kugwamo nk'umukozi wa leta. Tukubuze uguye mu makosa mu rwego rw'akazi n'umumambre w'umunyamuryango wacu RNMU, bidutera ikibazo, biradukostinga, biraduhenda. Niyo mpamvu tugusaba mu by'ukuri kwitwararika igihe cyose uri umukozi wa leta, kugira ngo utajya kugwa mu makosa y'akazi, tugasigara twisobanura ku makosa y'akazi yose wamaze gukora. Reka nsoreza aha mbabwire ngo mukomeze mugubwe neza muri uyu mugoroba, kandi nifuriza abanyamuryango wa RNMU n'abandi bakozi ba leta bashobora kuzakurikirana iki kiganiro gukurikiza neza ibikubiye muri iri teka rya perezida rigena imyitwarire ku mukozi wa leta. Murakoze cyane, mwari kumwe na kamarade Obesi.